wabayikirara kibuto yasanze se umugabane we mumugi kwishakira ubuzima garutse iwabo aje gusaba simbabazi ukaba mwana wabayikirara kibuto yasanze se umugabane we rero ndabona tumaze kubitsinda tugiye gutangira abashobora kuba bari inyuma bakiza barasanga twatangiye ariko mbere y'ibyo tubanje gushima Imana yakoze ugushaka kwayo tukaba tumaze kugera mu materaniro turi itsinda. Rero tudatinze tugiye gutangira. Umwigisha ubanza agiye gukomeza, tukaba twabasaba kugira ngo murahagarara ababishobora turirimbe iyi ndirimbo ya 36. Ni wowe nizeye mama y'Ikarubari, we mukiza ngusaba unyumvire turagushimye mungere ubugingo bwacu ko turinze mu ngendo twagize. Tugushimiye ko dutaruye mu macumbi ataramwe ukaduteraniriza aha ngaha, washatse ko havugirwa izina ryawe ryera rihabwa icyubahiro. Amen. Tuzanye imitima yanduye kugira ngo yezwe nawe, tugusabye kutubabarira amafuti n'ibicumuro byatubonetseho. Turagusaba cyane kugira ngo iri jambo uryeze rigira imbaraga, uryuhirire kugira ngo rikurire mu mitima yacu kandi ribashe kwera imbuto nyinshi kandi rizatugeze ku bugingo. Biduhere ubuntu mu izina rya Yesu. Amen. Yesu ashimwe. Ni umunezero mwinshi cyane kuba twibonye muri kano gace. Abenshi twaherukanaga ariko Imana yashatse kutubonana, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Dufite igihe gitoya rero, amasaha murabona igihe dutangiriye, amasaha ya turere. Rero abenshi muranzi, sinirirwa mvuga izina ryanjye, kandi nubwo narivuga ntabwo izina ryanjye nta gakiza karirimo, uretse ko agakiza tukabona muri Kirisito. Ibibwirizwa nari mfite byari byinshi, ariko bansabye kimwe. Ikigwa tugiye kwigira hamwe, kuko nyine atari amagambo asanzwe, ni icyigisho kitubwira ngo Yohana mu gihe
abayuda cyangwa abafarisayo bari barambiwe inyigisho zabo. Yohana mu gihe abayuda bari barambiwe inyigisho za gifarisayo. Turi kujyana Yohana mu gihe kimeze gite? Mu gihe abayuda bari barambiwe inyigisho z'iki za gifarisayo. Maze Yohana aravuka. Yohana uyu ni muntu ki? Yohana uyu ni mwene Zakariya. Zakariya yari umutambyi. Nuko Zakariya abonekerwa n'Uwiteka, marayika aramubwira ati umugore wawe azasama inda, kandi yarashaje kandi yari ingumba. Uko mumuzi yitwaga Murakoze ndabashimira. Elizabeth. Nuko kuko ndabivuga mu ntambake, umugabo ubwo yashidikanyije ayo masezerano, ariko akimara kuyashidikanya yasabye ibimenyetso. Ariko akimara kubona ibimenyetso, umugore arasama, ariko Zakariya abikirage. Tugiye kumva rero uko Yohana yatangiye umurimo, kuko n'igitekerezo mwiza. Dufate za Bibiliya zacu turebe Yesaya. Uyu muhanuzi yavuze ibyo kuza kumukiza bitari byabo, arabihanura. Turebe Yesaya 40. Yesaya 40 maze twumve ko Yesaya yamuvuzeho. 40 tujyane. Duhere ku murongo waho wa 3. Numva ijwi ry'urangurura ngo nimutunganirize Uwiteka inzira mu butayu, mugororere Imana yacu inzira nyabagendwa mu kidaturwa. Igikombe cyose kizuzuzwa, kandi umusozi wose n'agasozi bizaringanizwa, n'ahagoramye hazagororwa, n'inzira zidatunganye n'inzira zidaharuwe zizaharurwa, kandi icyubahiro cy'Uwiteka kizahishurwa, kandi abantu bose bazakibonera rimwe, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Dusimbuke dusome ku murongo wa 10. Dore Umwami Imana izaza ari intwari, kandi ukuboko kwayo kuzayitegekera. Dore izanye ingororano, kandi inyiturano zayo ziyiri imbere. Izaragira umukumbi wayo kuko umushumba izaragira umukumbi wayo nk'umushumba. Izateraniriza abana b'intama mu maboko, ibaterurire mu gituza, kandi izonsa izazigenza neza. Aramuhanuye, avuga ubutwari bwe, avuga icyubahiro cye, kandi Kristo ataraboneka. Dukomeze tuje muri Matayo noneho, kuko Yohana yaje kumuvugaho ashimangira ibyo Yesaya yavuze. Ashimangira ibyande. Turebe muri Matayo 3. Ubwo aramuhanuye, noneho avuga ubutwari bwe, avuga icyubahiro cye, avuga uko azaragira umukumbi ndetse n'izonsa akazigenza buhoro. Kumva umwungeri mwiza rero aragira intama. Turebe 3. Turebe 3 uko yabishimangiye. Duhere ku murongo waho ndashaka kuko amasaha ari magufi, ndashaka kugira duhere ku wa 4. N'amagambo muzi. Yohana uwo yari yambaye umwambaro w'ubwoya bw'ingamiya, abukenyeje umushumi. Ibyo kurya bye byari inzige n'ubuki bw'ubuhura. Maze ab'i Yerusalemu n'ab'i Yudaya yose no mu gihugu cyose giteranye na Yorodani bose barahaguruka baza aho ari. Ababatiriza mu ruzi rwa Yorodani bavuga ibyaha bakoze. Abonye abafarisayo n'abasadukayo benshi bazanywe no kubatiza, arababaza ati, mwa bana b'inshiramwe, ninde waburiye umuhungu umujinya uzatera? Nuko mwera imbuto zikwiriye abihani.
iyo tugiye mu gice cya mbere umurongo wa 29 niho yavuze ati nguyu mwana w'intama w'Imana ukura ibyaha by'abari hehe by'abari mu isi. Ubwo Yohana abagenza ate aramuhambije kuko Yesu yabivuze. Ariko dusubiye haruguru kuko mwene data yaratubwiye ngo tuhasome, yaravuze ati kandi niwe wavuzwe n'umuhanuzi Yesaya ngo ijwi ry'urangururira mu butayu ati nimutunganirize Uwiteka inzira mugorora inzira ze. Kuko Yohana yageze ate yamuhamije. Turebe muri Yohana tubita Yohana ibice bitatu turebe ko magera nababwira magera igice cya gatatu. Noneho mwumva uko Yohana yakomeje kumuhamya amuhamiriza abantu, atangiye gucyaha babandi ababwira ati nta bana binjira mwe ninde mwababuriye ngo muhunge umujinya uzagenza ute? Ati nuko mwere imbuto zikwiriye abagenzi bate. Abo yabwiraga nabo yahamagaye turaza kubisoma. Bamwe barabakoresha bikora, abandi barabigisha b'amategeko, bari baravuye mu ngeri zose. Ubwo rero ababonye niko kubabwira ati ninde wahuriye ngo muhunge umujinya uzatera? Ati nuko mwere imbuto zikwiriye abagenzi bate abihari. Mwumve rero uko yaje kumuhamya ngaho. Rero ku murongo wa 27 26 basanga Yohana baramubaza bati mwigisha wari kumwe nawe hakurya ya Yorodani uwo wahamyaga dore nawe arabatiza n'abantu bose baramusanga. Uwo yahamyaga ninde? Yesu. Dore abantu baragenza bate baramusanga. Yohana arabasubiza ati ntacyo umuntu yashobora kwihubwe keretse yagihawe kivuye mu ijuru. Cyari kimuntu yakwishoboza. Urabona ntacyo umuntu yakwishoboza. Dutwara mu modoka ariko ugomba kuyitwara wagera mu nzira ntigere yiye Uwiteka atabibaye. Utwara pilote utwara indege Imana itabibayemo ntabwo yigeze yagenza ate yaje. Buri kintu cyose gikorwa ari uko Imana igifite mu iki mu bushake. Hari uwagambiriye kuza muri aya materaniro akaba atabibonye. Siko bimeze? Ati Yohana arabasubiza ati ntacyo umuntu yashobora kwihubwe keretse yagihawe kivuye mu ijuru. Namwe murambera abagabo yuko navuze nti sinjye Kristo ahubwo natumwe kumubanziriza. Satubiyana ahubwo yatumwe kugeza ute? Babonaga Yohana abwiriza bakamusanga mu butayu n'imyambaro yoroheje icishije bugufi n'amagambo yo mu kanwa ke, bakibwira ko ari we Mesiya. Ariko arahameze ati nababwiye ko atari ngende ko atari nje Kristo ahubwo natumwe kugeza ute kumubanziriza. Arakomeza ati uwo umugeni asanga niwe mukwe, kandi umuranga iyo ahagaze iruhande rw'umukwe amwumva anezezwa n'ijwi rye. None uwo munezero wanjye mwinshi cyane urasohoye. Uwakwiriye gukuzwa nawe nkwiriye gucishwa bugufi. Izina ry'Imana rirabikibaye. Ubu kuko Yohana yageze ate yamuhamije. Tugiye kureba rero uyu Yohana mu buryo yavutse, kandi yari mwene Zakariya, kandi Zakariya yari umutambyi, kandi ntabwo yagombaga kubura umwanya mu gitambi. Siko bimeze? Ariko siko yagiye mu butayu. Mureke dusome mwumve icyamuvanye butayu. Gamatwi amagambo dusanga hano muri aka gatabo. Ubutumwa bwatoranijwe umugabane wa mbere. Noneho amagambo makeya. Yohana yahamagariwe umurimo udasanzwe. Yohana uwo yarahamagariwe umurimo utagenze ute udasanzwe. Yohana yahamagariwe gukora umurimo udasanzwe. Yagombaga gutegura inzira y'Uwiteka no kugorora inzira ze.
Uwiteka ntiyamwohereje mu mashuri y'abahanuzi n'abigisha bakuru, ntabwo yigeze amwohereza mu mashuri y'abigisha bakuru cyangwa n'ay'iki n'ay'abahanuzi. Dukomeze paji ya 328 umugabane wa mbere w'ubutumwa bwatoranijwe. Yamuvanye mu materaniro y'abantu amujyana mu butayu kugira ngo yigire ku byaremwe n'Imana, kugira ngo ibyaremwe n'Imana bigenze bite. Urabona Yesu yajyaga kwigisha abantu akabe ku byaremwe, yaberetse iby'imitini, yaberetse ukuntu umubibyi yasohoye imbuto ahinga. Yesu nawe yigishirizaga mu byagenze ute, mu byaremwe. Nuko rero nawe Yohana yagiye mu butayu kugira ngo yigire ku byaremwe n'Imana. Imana yifuzaga ko amera nk'abatambyi n'abayobozi b'idini. Yarahamagariwe gukora umurimo udasanzwe, yarahamagariwe gukora umurimo utagenze ute, udasanzwe. Uwiteka yamuhaye ubutumwa bwe. Mbese hari ubwo yasanze abatambyi n'abategetsi ngo babaze niba ashobora kwamamaza ubutumwa. Hari ubwo yigeze kujya kubigisha inama? Oya. Dukomeze. Oya, Imana yamutandukanije nabo kugira ngo atanduzwa n'umwuka wari ubarimo n'inyigisho zabo. Twajyanye. Yari aravuze ngo mbese hari ubwo yasanze abatambyi n'abategetsi ngo babaze niba ashobora kwamamaza ubu butumwa? Oya, kucyo gisubizo. Imana yamutandukanije nabo kugira ngo atanduzwa n'umwuka wari ubarimo n'inyigisho zabo. Yari ijwi ry'urangurura mu butayu ngo nimutunganyirize Uwiteka inzira mu butayu, mugorore Imana yacu inzira nyabagendwa mu kidaturwa. Igikombe cyose kizuzurwa. Ayo magambo nayasomye muri Yesaya. Kandi umusozi wose n'agasozi bizaringanizwa, nahagoramye hazagororwa, n'inzira zidaharuwe zizaharurwa, maze icyubahiro cy'Uwiteka kizahishurwa kandi abantu bose bazakibonera rimwe, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Ubu nibwo butumwa bugomba guhabwa abantu bacu. Turi ku iherezo ry'ibihe kandi ubutumwa n'ubu. Muhabwe inzira umwami, muteranye amabuye kandi mwereke abantu urugero rukwiriye. Abantu bagomba gukangurwa, abantu bagomba kugenza ute, gukangurwa. Aya magambo rero mwumvise uburyo Yohana yahamagawe. Ntabwo yasabye uruhusa, ntabwo yasanze abatambyi kandi se yari iki, umutambyi. Kandi ntabwo yagombaga kubura umwanya mu ki, ariko ajya hehe, umutambyi. Aya magambo rero afite icyo twerekezaho. Dukomeze tubanze twumve ukuntu abantu bari barambiwe izo nyigisho. Mufate imigani ya Kirisitu, umugabane ngira wa mbere, muri kano gatabo kanje ni icyigisho cya 9 atubwira ngo umugani w'ibuye ry'igiciro cyinshi. Siriwe ryavugaga niri ryari abubatsi bagenze bate, ariko rihindukira ikomeza iki. Nasomye amagambo uburyo buye ngo bari bararizanye barishyira hanze, buri karinyagira izuba rikava, bakariraho bakarisuzugura. Ariko ngo bageze igihe cyaharigenewe bati mupfe kuzara ryabuye, ngo barishyizemo basanga rigenze rite, rihaguye. Niho kuvuga ngo ibuye abubatsi banze ryahindutse rikomeza iki. Iryo buye ninde? Yesu. Rero twumve, twamaze kumva ikigwa kiratubwira ngo Yohana mu gihe abayuda bari barambiwe inyigisho za gifarisayo, niko insanganyamatsiko igenze ite itubwira. Dusome rero twumve ku rupapuro rwa 48 hatubwira ngo, ntabwo nsoma igikigisho mu bitangire, ndasoma amagambo makeya. Umutunzi uvugwa muri uyu mugani, n'umugani wiwe igiciro kiri, ushushanya icyiciro cy'abantu bashaka kumenya ukuri. Ushushanya icyiciro cy'abantu bakeneye kumenya iki, ukuri. Uzasoma mu byakozwe n'umwanya wa 3 sinibuka, aho bavuga ngo abiberoya bari beza cyane kuruta abahehe, kuko bashakashakaga mu byanditswe kugira ngo bamenye ibyo bababwira ko ari iby'iki. Uyu mugani rero bavuga ngo umutunzi
uvugwa muri uyu mugani ashushanya icyiciro cy'abantu bashaka kumenya ukuri. Mu mahanga ataramwe abantu bajijutse barushaho gushakira mu bitabo, abo ni abambere. Aba kabiri mu bumenyi bw'isi ndetse no mu madini y'abapagani kugira ngo barebe ko babonamo ubutunzi bw'inkoramutima. Abo ni abashakashatsi bagenda bashakira henshi kugira ngo barebe, bamenye, bashakisha aho kuri kwagenza gute kwaboneka. Muzasoma mu nzandiko za Yohana urwa mbere irandi igice cya 4 ku murongo wa 2 aravuga ngo tangiye kuya nari bakuvuga mu mutwe reka mbabwire uko havuga haravuga hati urwo rwa mbere rwa Yohana igice cya 4 yego nayibutse haravuga ngo bakundwa timwizere imyuka yose turi kujyana, ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye kuki ku Mana. Kumva rero ndagutora aricyo ni ukugerageza ugashakisha umwuka, ariko umwuka uturuka kuki ku Mana. Abo ngabo nabo barashakashakaga kugira ngo bashakishe, kugira ngo bamenye ukuri kw'inkoramutima, bamenye aho ubutunzi bwaturuka bw'inkoramutima. Mu Bayuda harimo abari barambiwe gahunda y'idini ryabo rya Kiyahudi. Turukujyana. Mu Bayuda harimo abari barambiwe gahunda y'idini ryabo rya Kiyahudi, maze bakumva bakeneye gukangurwa mu by'iyobokamana. Maze Yohana ageze ate arakamuka. Muri icyo gihe bari bafite inyota y'ijambo ry'Imana. Abigishwa ba Kristo bari bafite ibitekerezo by'ibyo. 48 migani ya Kristo umurobane wa mbere. Abigishwa ba Kristo bari bafite ibitekerezo by'ibyo, naho Korneliyo n'Umwetiyopiya w'ingone bari bameze nka bariya bavuzwe haruguru bashakiraga ukuri mu bintu bitari bimwe. Korneliyo ibuka ko yasanze Kristo amubwira yuko afite umurwayi. Kristo yifuza ko bajyana, ariko Korneliyo ntiyamwemerera. Yaravuze ati dore nanjye nyobora umutwe w'abasirikare 100, ariko mbwiye umuntu ngo genda aragenza ate avuga ngo naze akaza, nawe tegeka umuntu aragenza ate. Muri kumva ko kwizera. Na Filipo igihe yari mu igare agenda asoma ibyo atumva, iyo ngone yari mwiga ikagenda igahura na Filipo asoma ibyo atumva akayisaba kumusobanurira, nawe yaravuze ati none ko mbyumvise ni iki cyabuza amazi. Ashakaga yagendaga asoma ashakashaka ngo amenye iki yandi. Tukujyana aya magambo arasobanura hepfo ngo bari bafite ibitekerezo nk'ibi, naho Korneliyo n'Umwetiyopiya w'inkone bari bameze nka bari bavuzwe haruguru bashakira ukuri mu bintu bitari bimwe. Bamaze guhishurirwa ibya Kristo bamwakiriye batazuyaje kandi banezerewe. Tukujyana Yohana mu gihe Abayuda bari barambiwe inyigisho z'iki bashakashaka, nuko Yohana ahaguruka mu gihe kimeze nk'icyo ngicyo. Dukomeze twihuta twumva ko umwanditsi yavuze hano muri Bibiliya, mu magambo menshi, ariko mwumva icyo gihe bari barimo nuko cyari kimeze, uko Yesu nawe yaje akabahamya. Turebe muri Luka gira nti fata Bibiliya zanyu turi amagambo aboneka muri Luka, maze mwumva ko Yesu yaje kubabwira. Mwumva ko Yesu yababwiye ahangaha aba bafarisayo bari barambiwe izo nyigisho y'idini y'Abayuda. Muraza kumva ko Yesu nawe yabivuze ahangaha muri Luka. Luka yose turi muri Luka 11 kubafite mufata za Bibiliya zayo, maze turahera ku murongo
twihute duhere ku murongo wa 43. Twumvise izo nyigisho zabo zari zirambiranye kandi kurambirana kose bari abanyamihango ari abanyamigenzo ndetse bakita ku bitambo bakarigiza ibyibushye muzabisanga muri Ezekiyeli igice cya 34 bari yagize ibyibushye n'izicumbagiye niba zishyire mbere ku bitugu uko bari bimereye. Mwumva Yesu rero aje uko yababwiye, muzabona ishyano bafarisayo kuko mukunda intebe z'icyubahiro mu masinagogi no kuramukirizwa mu maguriro. Muzabona ishyano kuko mumeze nk'ibituro bitagaragara abantu bakabigenderaho batabizi. Satu kujana bangahe bazi ibituro? Ibituro mujya mubona hari bizamuwe byubakiwe, ariko bitubakiwe ntabwo wamenya ko bigenze bite uko bihari. Maze abagereranya n'ibituro abantu bagenderaho bitagaragara, abantu bakabigenderaho batagenze bate batabizi. Ni ukuvuga ngo bari barambiwe za nyigisho za Kiyahudi bashaka ukuri aho bakubona. Maze Yohana ageze ate arahaguruka kumugura. Siba Yohana muri iki gihe bariho satu kujana mitwaro bakayikoreza abantu, ariko ubwabo ntibabasha kugenza ute intoki bakabategeka ibyo ubwabo bataribigenze batari gukora. Arakomeza arababwira, muzabona ishyano kuko mubaka ibituro by'abahanuzi ba sogokuruza aribo babishe. Uko niko mwihamije ko mushima ibyo ba sogokuruza wanyu bakoze, kuko aribo babishe namwe mukabubakira ibituro. Nuko bose abahamya bwabo ryarya bwabo abafarisayo mu bindyarya muzabona iki ishyano kuko mumeze nk'ibituro bitagenza bite bitagaragara abantu bakabigenderaho batagenze bate batabizi. Bajyaga mbona muri Afurika twubahiriza ibituro byabaga biri tubizi ko bihari, ntawe yajyaga kuhacana ngo araharaza ati iyo abantu bacanye mu bituro barotana ngaho mbwira kugendera noneho mu bituro utagenze ute utabizi. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo bagenderaga mu nyigisho za gifarisayo batabizi batazi ibyabo, maze Yesu abishyira ku mugaragaro. Tujyane dusome amagambo aboneka mu bifuzwe ibihe byose, tubanze twumve iby'uburyarya bwabo bafarisayo, turaza gukomeza turebe ibifuzwe ibihe byose ku rupapuro rw'112 mwumve imyifato y'abafarisayo uko bari bameze. Umurimo wa Kristo wari uhabanye cyane n'uw'abakuru b'Abayuda. Uburyo mu cyigisho kivuga ngo ku ifunguro ryo mu bukwe, ifunguro ryo mu bukwe ni icyigisho cya 15. Icyiciro cya 15 ku rupapuro rw'112 haravuga ngo umurimo wa Kristo wari uhabanye cyane n'uw'abakuru b'Abayuda. Uburyo bubahirizaga imihango n'imigenzo byari byaravanyeho ukwishyira ukizana kose. Baterwa mu bwoba cyane no kwiyanduza kubera gutinya ikintu cyanduye. Ntibihunzaga abapagani gusa, ahubwo n'Abayuda ba rubanda rwa giseseka badashaka kugira icyo babamarira cyangwa ngo bagirane ubucuti nabo. Kubera kwita kuri iyo migenzo y'amanjwe bagimbishije ubwenge bwabo, maze ntibwashobora kureba kure. Kumva iyo migenzo barimo, nibuka umuntu wavuye mu gico cy'ababuze, nuko abatambyi barazamura aho bagenza bate barigenda. Abafarisayo bamunyura bagenza bate maze umusamariya ariwe bise muri umusamariya mwiza, ukuvuga ngo yari umunyamahanga, amunyuzeho amugirira amupfukiye tukujyana ndetse amujyana mu bitaro kumuvuza, kandi asezerana n'umuvura ati nakira nzagaruka ibizarenga kubyo ntanze nzagenza ate zabyishyura. Mviyo bigenze ngo atamukoraho akagenza ate akandi. Uwashimwe muri abo n'ubuye umupagani yarashimwe kuri tuyita ko ari iki, ko ari umukristo, ko ari umwizera, ngo kuko bari bameze. Maze Yohana arahaguruka
tujyane dukomeze turebe ku rupapuro rwaho ko turi bwubutusha igihe. Turebe ku rupapuro rwaho rwa 70 tujyanirane murebe kuri paji ya 70 bafite kakino cyanjye icyigisho kigezeho urupapuro rwa 70. Icyigisho kiravuga ngo ijwi ry'urangururira mu butayu. Icya 10 dusome ku ipaje ya 70. Dusoma amagambo make kugira ngo twihutije igihe. Ubwo umurimo wa Yohana watangiraga, ishyanga ryose ryari mu mivurungano no kutishima, ndetse hendaga kuvuka imyivumbagatanyo. Uyu muntu bavuze witwa Arikelausi amaze kwicwa i Buyuda, hashyirwa mu buyobozi bwite bwa Roma. Igitugu cyakoreshwaga n'abategetsi b'Abaroma no kurenganya kwabo n'imbaraga zabo bungikanyaga kugira ngo binjize ibimenyetso n'imigenzo bya gipagani, bikongeza imyivumbagatanyo yacogojwe n'amaraso y'intwari ibihumbi byinshi by'Abisirayeli yamenetse. Ibyo byose bituma igihugu cyose kirakarira Roma, maze bigatuma bifuza cyane kugobotorwa muri ubwo butegetsi. Hepfo dusimbuka iyo subi dufate iyo hepfo. Yohana avuga ibyo kuza kwa Mesiya kandi ararikira abantu bose kwihana. Yabatirizaga mu mazi y'uruzi rwa Yorodani. Aho niho hagaragaraga ishusho yo gukuraho ibyaha. Ibyo bikaba bishaka kuvuga ko abirataga ko ari ubwoko bwatoranijwe n'Imana bari barandujwe n'ibyaha, kandi ko ukwera k'umutima nuko imibereho konyine ariko kwashoboraga kubahesha umugabane mu bwami bwa Mesiya. Bari barandujwe n'iki? Abirataga ko ari ubwoko bwagenze gute? Bwatoranijwe. Dufate hepfo n'ubu. Abakuru n'abanditsi, abasirikari, abakoresha b'ikoranabuhanga rwose bihutira kujya kumva umuhanuzi. Mu mizo ya mbere umuburo ukomeye w'Imana ukangura imitima. Abenshi barihana barabatizwa. Izina ry'Imana ryacu. Amen. Abenshi barihana bagenza bate? Abantu bo mu nzego zose bumviraga amabwirizwa y'umubatizo Yohana bafite ibyiringiro byo kubona umugabane muri ubwo bwami bwahanuwe. Abanditsi benshi n'abafarisayo bazaga kwicuza ibyaha byabo no gusaba kubatizwa. Bari barigize abantu beza kuruta abandi, kandi bashimagizaga ubutungane bwabo muri rubanda. Bumvise ijwi rya Yohana, maze abenshi bageza bate? Bava muri baraza bageza bate? Barabatizwa. Ariko Mwuka we yari yaramenyesheje Yohana ko benshi muri abo bantu bari bafite ukwanga icyaha by'ukuri. Bari abantu ariko Mwuka wera yari yaramenyesheje Yohana ko benshi muri abo bantu batari bafite ukwanga icyaha by'ukuri. Muri abo bantu abenshi ntabwo bari bafite kwanga iki? Bari abantu basamarira ibyinshi. Bari abantu basamarira ibingana iki? Aho dufate muri iki gihe abaje ari abadivandisite, baje ari abagorozi, bakagera muri Amerika. Abari gusamarira ibyinshi n'abangana iki? Abari kuva mu kwizera n'abangana iki? Iyo twiga bino twe kubishyira ku bafarisayo, twe kubishyira ku bayuda, ahubwo byavuzwe mu gihe cyabo, natwe turebe ibiri mu gihe cyacu. Igihe dusoma aya magambo turebe ibiri mu gihe cyacu. Barakomeza bati, bibwiraga ko kugira ubushuti n'uwo muhanuzi byari gutuma bemererwa n'igikomangoma cyendaga kuza mu guhabwa umubatizo. Nibyo biganza by'uwo mwigisha w'umusore w'ikimenywa na bose bumvaga ko bizabatera kugira imbaraga muri rubanda. Yohana abakirana aya magambo atyaye ngo,
mwabana b'incira mwe ninde wababuriye ngo muhungu umujinya uzatera ni mweri buto zikwiriye abagenza bate abihana kandi timugatangire kwibwira muti ko dufite Aburahamu akaba ari we sogokuruza ndababwira ukuri ko ndetse Imana ibasha guhindurira Aburahamu abana muri aya mabuye nuko ababwira aberuriye ati nubwo mwakwanga ubutumwa Imana yahindurira Aburahamu abana muki ubutumwa buravuga nubwo benshi babwanga Imana yakorana n'umwe mwibuke amagambo Eliya yavuze ati dore Mana bisha abahanuzi bawe ninjye usigaye njyenyine Imana yamushubije ngo iki abandi ibihumbi bingahe 7 bitarageza bite abantu bagomba kuvuga ngo abantu ntabwo baha Imana oya abubaha Imana baracyahari kandi umurimo umeze nk'uwa Yohana ugomba kugenza ute katubirebe tubanze dusubire ku paje ya 66 aha maze bumva amagambo ahari mu gihe cya Yohana umubatiza muri rusange abantu babaga bafite inyota y'ubutunzi bagakunda ubukire no kudamarara umunezero w'ibyiyumviro ibirori n'ibinyobwa byateraga umubiri kurwara no gusigingira byijimishaga ubwenge bw'iby'umwuka kandi bigaca intege imbaraga zigwanya icyaha Yohana yagombaga guhaguruka ameze nk'umugorozi ubuzima bwe bwo kwifata n'umwambaro we woroheje byagombaga guciraho iteka gukabya ko muri icyo gihe nicyo cyatumye ababyeyi ba Yohana bahabwa amabwiriza isomo ryo kwirinda ryatanzwe na marayika wari uvuye hafi y'intebe y'ubwami mu ijuru dusimbuke hepfo gato Yohana nk'umuharuzi yagombaga gusanganya imitima y'abana n'iy'abase n'abatumvira Imana akabayobora mu bwenge bw'abakiranutsi kugira ngo ategurire ubwoko bwatoranije umwami mu gutegurira abantu kuza kwa mbere kwa Kristo yagereranyaga abantu bazahabwa inshingano yo gutegura ubwoko ngo bitegure kuza kwa kabiri ku mwami wacu iyi si yitaye mu byo kwihugiraho gusa siko biri iyo turashingira mu mirimo abenshi sabato turayisibanga bitewe n'amafaranga abandi niba ari uko ngira ntibabaga abakirisita ari uko batafite amafaranga yo kugura inzoga simbizi abenshi bararekuye bigira mu nzoga barashayisha niko ibintu bihagaze dutaniye n'abafarisayo iyi ni imibumbe Yohana yarayitanze muri icyo gihe bari barambiye inyigisho z'idini rya Kiyahudi arayitanga barahaguruka abakoresha b'ikoro abigisha amategeko bava hirya no hino barihana arababwira ati nuko mwe n'imbuto zikwiriye abagenzi bati abihana dukomeze yarasubiza ibinyoma n'imigani y'abakecuru biragwiriye turukujyana imigani y'abakecuru n'ibinyoma bigenze bite Satani ari kumvikanya imitego ye kugira ngo atsembe imitima abantu bose bifuza kurangiza ukwezwa kwabo bubaha Imana bagomba kwiga amasomo yo kwirinda no kwitegeka imirire mibi n'irari bikwiriye gusimbuzwa imico myiza iboneye y'iby'umwuka kwigenzura umuntu ku giti cye turujyana ni muri rusange umuntu ku giti cye ntawe uzajyanwa mu ijuru no kwizera kundi kugira ntibibaho arakomeza kwigenzura umuntu ku giti cye birakenewe ngo abone imbaraga z'ubwenge no kugenzura iby'umwuka bimushoboza kumva no gushyira mu bikorwa ukuri kwera kw'ijambo ry'Imana iyo niyo mpamvu ituma kwirinda bibona umwanya wabyo mu murimo wo kwitegura kuza kwa kabiri kwa Kristo yari noneho ku ipaje ya kano gatabo magana abiri na 281 haratubwira turasoma ku gasubi ka kabiri ntambara ikomeye icyigisho cya 21 kivuga ngo umuburo wirengagijwe umuburo wagenze ute wirengagijwe turasoma aya magambo ngo amatorero yibwiriza butumwa
y'abaporotesitanti. Se protesitanti isobanura iki? Ntabwo ndi kubwiriza, ndi kwigisha. Bisobanura abagenze bate? Inyigisho zahe? Zero. N'abadivantiste barimo cyangwa ntibarimo? Barimo. Kuko muri rusange n'abantu bahakanye inyigisho zahe? Zero. Amatorero y'ibwiriza butumwa y'abaporotesitanti yafatanye mu biganza cyane ku buryo muri yo yose nta muntu ushobora kuba umubwiriza butumwa aho ari hose atabanje kwemera igitabo kindi kibangikanywa na Bibiliya. Ntabwo byaba ari ugukekeranya umuntu aramutse avuze ko ubushobozi bw'indongozi z'amatorero ubu bwatangiye kubuzanya Bibiliya. Mu by'ukuri kuko Roma yabikoze nubwo babikora mu buryo butagaragara neza. Paji ya 282 atubwira ngo amatorero ariko umutwe w'insanganyamatsiko kutubwira ngo iki? Yohana mu gihe abayuda bari barambiwe inyigisho z'iki? Za gifarisayo. Turajyana haravuga ngo yasubiremo amatorero y'ibwiriza butumwa y'abaporotesitanti yafatanye mu biganza cyane ku buryo muri yo yose nta muntu ushobora kuba umubwiriza butumwa aho ariho hose atabanje kwemera igitabo kindi kibangikanywa na Bibiliya. Ntabwo byaba ari ugukekeranya umuntu aramutse avuze ko ubushobozi bw'indongozi z'amatorero ubu bwatangiye kubuzanya Bibiliya. Mu by'ukuri kuko Roma yabikoze nubwo babikora mu buryo butagaragara neza. Babivuze kuri Roma, babivuze kuki? Kubahakanye inyigisho zahe? None nabo batangiye kugeza bate? Bafite ikindi gitabo babangikanya n'iki? Indongozi z'iki? Tujyane. Igihe abigisha b'indahemuka bamamazaga ijambo ry'Imana habonetse abantu b'intiti ndetse n'ababwiriza bavuga ko basobanukiwe n'ibyanditswe maze barwanya inyigisho nzima bavuga ko ari ubuhakanyi, bityo bayobya abashakaga kumenya ukuri. Iyo abatuye isi bataza gusindishwa n'inzoga bateretswe na Babuloni ku rwego ruhanitse, abantu benshi bajyaga kwemezwa kandi bagahindurwa n'ukuri ku ijambo ry'Imana kumvikana kandi gucengera mu mitima. Ariko kwizera kw'idini kumeze kukujijisha. Kwizera k'idini kumeze nk'ukugenza ute? Kukujijisha cyangwa nk'ukuvuguruzanya ku buryo abantu bagera aho batabasha kumenya ibyo batakwizera ko ari ukuri. Abantu bagiye mu rujijo kugeza ubwo abantu batabasha kumenya ibyo bakwizera ko ari iki? Ko ari ukuri. Icyaha cyo kutihana kw'abisi kiri ku muryango w'itorero. Icyaha cyo kutihana kw'iki kiri ku muryango w'iki? None se twavugira itorero riri ni Roma, kandi Roma bayihakanye. Aho bavuze ngo ni iki? Ni babahakanye. Bahakanye inyigisho zahe? None n'abafite indongozi z'iki? Ziri kurwanya. None n'ubu Adventiste harimo indongozi? Yego. Si ibyo nashatse. Ubwo rero reka tube tuhahagarariye maze twumva uko umwanditsi abivuga hano muri kano gatabo ibyaduka byo mu mizi y'imperuka. Turebe ku rupapuro rwaho rwa 62 turebe ku rupapuro rwaho rwa 67 hatubwira ngo muri ibi bihe byacu bibanziriza kugaruka kwa Kristo aziye ku bicu byo mu ijuru, umurimo usa n'uwa Yohana Umubatiza niho ugomba gukorwa. Amen. Muri ibi bihe byacu bibanziriza kugaruka kwa Kristo aziye ku bicu byo mu ijuru, umurimo usa n'uwa Yohana Umubatiza niho ugomba gukorwa. Imana irahamagara abantu bazategura ubwoko bwiteguye guhagarara budatsinzwe ku munsi ukomeye w'Uwiteka. Kugira ngo tuvuge ubutumwa busa n'ubwa Yohana, tugomba kugira imibereho y'iby'umwuka ngiye. Kugira ngo tuvuge ubwo butumwa tugomba kugira imibereho y'iby'umwuka ngiye mbere. Yohana yagiye mu butayu kugira ngo atanduzwa n'inyigisho z'iki? Z'abatambyi n'iki? Z'abafarisayo n'abigisha amategeko.
kandi mu mwana ntiyabimwemereye ahubwo imujyana hehe mu butayu ibyamukorewemo nibyo bigomba kudukorerwamo tugomba guhanga amaso umwami Imana kandi muri uko kwitegereza tukazinukwa inarinjye yacu kandi muri uko kumwitegereza tukazinukwa iki tugere kuri ya 67 naho twasoma dusubire kuri 62 iyo itorero rigaragaje twumvise ko tukwiye kugira umwuka ngo ari muri nde tugakora umurimo ngo yagenze ate ngo yakoze iyo itorero rigaragaje ko ritakigendera mu ijambo ry'Imana umwanya ryaba ririmo uwo ari wo wose uko ihamagara ryarwo ryaba rikomeye kandi ryera kose ntishobora gukorana naryo turi kujyana yewe Satani ari ku murimo nasomye amagambo avuga ngo Satani yashize ku mirimo abakozi be ku mirimo ariko abantu bo baricariye ariko yagenze ate Satani aha abantu ubwami bw'iyi si iyo bemeye kugandukira ubutware bwe niyo mpamvu abantu benshi bakora bakazibukira batyo ubwami bw'ijuru ikirushijeho kuba cyiza ni ugupfa aho gukora icyaha ibyiza ni ugukena aho kwiba ibyiza ni ugusonza aho kubeshya se turi kujyana ubutumwa bwa marayika wa gatatu ntibuzasobanuka umucyo uzamurikishiriza isi ubwiza bwayo uzitwa umucyo w'ibinyoma n'abazanga kugendana nawo mu iterambere ryawo ry'ubwiza aya magambo yasobanutse ubutumwa bwa marayika 211 niho nahereye ku isubi heruka ubutumwa bwa marayika wa gatatu ntibuzasobanuka umucyo uzamurikishiriza isi ubwiza bwayo uzitwa umucyo w'ibinyoma n'abazanga kugendana nawo mu iterambere ryawo ry'ubwiza bazawita iki umucyo w'iki w'ibinyoma mureke nsome hirya maze kuvuga noneho murushaho gusobanukirwa benshi mu bumva ubutumwa umubare munini cyane tibazaha agaciro umuburo ukomeye benshi cyane mu bumva iki ntabwo bazaha agaciro umuburo ugenze ute no mu gihe cyane wari ko byagenze dusome haravuga ngo benshi ni abazigaragaza ko bakiranirwa ku mategeko y'Imana ari nayo gipimo cy'imico abagaragu b'Imana bazitwa ko ari abaka abagabura cyangwa abungeri bazagira rubanda inama zo kutabatega amatwi satubya nemwe ngo ni iki abaka babagira inama zo kutabatega iki abagabura si ni bane abagabura n'abapasitoro abungeri nabo si bashumba se bazagira rubanda inama zo kutabatega iki bazabita iki abaka mu gihe cya Yohana ariko byari bigenze bite Yohana arahaguruka dukomeze Nowa nawe bamufashe batyo mu gihe umwuka w'Imana yamuhatiraga gutanga ubutumwa abantu baba biteguye cyangwa batiteguye kumutega amatwi baba biteguye baba batiteguye kumutega amatwi ariko yatanze iki imivumo abantu baranga inyamaswa zo zigenza zite ziremera temugira ngo muri iki gihe giheruka bose ni umuburo bazagutega amatwi oya tabwo ko bazagutega amatwi rero Imana ngo ntabwo izakoresha abantu muri uyu murimo ngo ni babandi bakomeye tse tukujyana ntabwo ari Imana izagenza iteye ngo ahubwo izahamagara abagabo n'abagore ariko bujujwe iki baragaye iki kandi ibyo nibyo mwahamagariwe kuko na Kristo yabababarijwe akabasigira icyitegererezo kugira ngo mugire ikirenge mu cye na Kristo aratubabarijwe akadusigira iki kugira ngo tugere ikirenge mu cyane mbabarire n'umugabo wa kabiri ubutumwa bwatoranijwe 3:17 haravuga hati ubu ntihakwiriye kubaho umurimo ukozwe by'igice tukujyana yemwe ubu ntihakwiriye kubaho umurimo ukozwe binganiye umurimo ni ukuwukora kugira ngo kizitagaruke tukawukora dufite umwete dufite n'ingoga
kugira ngo dutebutse kugaruka kwa nde, umurimo tutawukora iki, igice na 17. Umwami wacu arahamagara abagabo n'abagore bashikamye bamaramaje kandi batunganye mu mitima kugira ngo basubize icyuho kandi babire uruzitiro. Uwo tuzitira nini? Umwanzi Satani, kugira ngo atinjire. Hari ubuhamya budakebakeba. Icyigisho abone icyigisho ni cya 51 ariko kivuga ngo kuba indahemuka cyangwa ikigomeke. Ariko njye nasomye ku rupapuro rwa 317 isubi iheruka n'isubi sinayitangiye naciyemo kabiri kuko ibihe biri kudusiga. Hari ubuhamya budakebakeba bugomba gutangwa n'abagabura bose mu matorero yacu yose. Imana yemeye kubuhakanye bubaho kugira ngo yerekane uburyo nta kwishingikiriza ku muntu gukwiriye kubaho. Bore ngo ndishingikiriza kuri Munyaneza, ejo ntabwo nanjye nzaba ndishingikiriza kuri mwene data y'ubu, ejo ntabwo nanjye nzageza nte. Nta kwishingikiriza ku muntu gukwiriye kubaho, ahubwo uwo dukwiye kwishingikirizaho nini? Ni Yesu. Tugomba guhora iteka duhanze Imana amaso. Ntabwo ijambo ryayo ari yego na oya, ahubwo ni yego na amen. Ntabwo dukwiye kwishingikiriza ku muntu, kuko ngo turkwihutira gusoza mureke mbereke icyitegererezo cyari cyo. Noneho tukirebe muri Petero ya mbere, niba atari ya mbere ni ya kabiri. Icyitegererezo dukwiriye kugenderaho ni iki ngiki. Petero ya mbere ahatubwira ngo dusome ku murongo wa 21. Igice ni urwa mbere, igice cya kabiri, umurongo wa 21. Ahatubwira ngo mbere se yuko nta kwishingikiriza ngo ubuhakanyi bwabayeho kugira ngo hatagira kwishingikiriza ku muntu kugenza gute, kubaho. Niho Luther yarahagurutse, bari bishingikirije ku papa i Roma, ariko atangira kubigisha iki ukuri. Haratubwira ngo ariko se niba mwihanganira gukubitwa, oya 21, kandi ibyo nibyo mwahamagariwe, kuko na Kristo yabababarijwe akabasigira icyitegererezo kugira ngo mugere ikirenge mu cye. Na Kristo yatubabarijwe akadusigira iki kugira ngo tugere ikirenge mu cyane cya Kristo. Turebe ahangaha n'uburyo butunga torejwe umugabane wa kabiri, urupapuro rw'ijana na 60, amagambo murayazi 168, maze tuvuge aya magambo ahaboneka. 68 haratubwira ngo nta mwanya na muto tubasha kumva dutuje igihe dukomeje kwirengagiza kutita ku by'agakiza kacu. Abantu benshi nibakizwa bazahaguruka maze bahindure imikorere yabo. Abantu benshi nibakizwa bazahaguruka maze bahindure iki? Imikorere yabo. Akaga ko mu minsi y'imperuka karatwugarije. Komatana n'imbaraga y'Imana binyuze mu kwizera gushikamye, kuzima kandi gukora, nibyo byonyine bishobora gutuma tuba abakozi bakorana n'Imana. Abantu birengagiza uruhande rwose rw'iyobokamana no kwiyanga no kwitanga, ntibazasangira na Kristo ikuzo rye. Abantu batitanga, abantu batiyanga, ntabwo bazasangira na Kristo iki ikuzo rye. Cyo dusabwa no kwiyanga, cyo dusabwa no kwitanga. Muri uyu murimo udafite ubwitange, icyo uzagaragaza abakoze niki? Hepfo ngo abantu birengagiza uruhande rw'iyobokamana rwo kwiyanga no kwitanga, ntibazasangira na Kristo ikuzo rye. Hagomba guhaho kwigana gusengana umwete udakebakeba mu ruhande rw'abantu bose bazatsindira ikamba ry'ubugingo. Ni mucyo he kugira umuntu n'umwe wibwira ko ashobora gusaba ibyo yifuza bitewe nuko yavutse cyangwa umwanya arimo cyangwa amashuri yize.
se turujyanara navutse n'umudivandiste umunsi wa karindwi ntibese waravutse n'umudivandiste wa karindwi udakora ibisabwa n'Imana hari aho werekeza niba se ufite ayo mashuri wize ibyo amategeko y'Imana ukabutayitaho hari icyo bikunguye arakomeza aravuga ati yesubire muri amagambo ni mucyo he kugira umuntu n'umwe wibwira ko ashobora gusaba ibyo yifuza bitewe nuko yavutse cyangwa umwanya arimo cyangwa amashuri yize gusa ayo mahirwe yose bayahawe bate ni muri Kristo gusa Imana irahamagara abantu bose bifuza kuzahabwa ubugingo buhoraho kwigana Kristo nabasomeye ko Kristo ari we ki kwigana Kristo we cyitegererezo twahawe kwa magambo avuga ukuri n'ubutungane niyo mahame ya mbere y'ubutumwa bwiza kandi ni nayo mahame yonyine Kristo azabona mu muntu wese umukorera hagomba kubaho kwegurira Imana ubushake bwacu tubikuye ku mutima tugomba kureka ibyo twibwira twagezeho maze tukareba ku musaraba w'Ikaruvari tugomba kureka ibyo twibwira twageze dute amamodoka dufite amazu dufite ayo twubakisha hanze yaho dutuye ibyo byose ntabwo ari byo tukwiye kugira iki nyambere umwanditsi yaravuze ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo nibwo n'ibindi byose muzageza mutima muzabyongerera arakomeza aravuga ati uku kwiyegurira Imana gusaba umuhati ku ruhande rw'umuntu kugira ngo akorane n'ingabo zo mu ijuru ishami rigomba komatana n'umuzabibu Kristo turamashami Kristo akabiki umuzabibu ishami rigomba komatana n'iki umuzabibu dusoreze ku magambo igihe cyo kunezerwa ngo habahisha makaga kageze gate nikora somye magambo rero muri uyu munezero ntabwo ari twahamagariwe ahubwo Kristo yaravuze ngo umuntu wese yiyange yikorera umusaraba we ageze ate kuko utita ku bugingo bwe azabubona ariko uwita ku bugingo bwe kubusumbisha azageza ate azabubona muvaye magambo kandi nkuko wari umuco w'ubugingo by'abantu yanzwe n'abatware b'idini mu gihe cya Kristo ni nako yagiye yangwa uko ibihe byakurikiranye inshuro nyinshi Kristo yajyaga yiyufura nkuko yabigenje i Yudaya igihe abagorozi bavugaga ijambo ry'Imana ntibari bigeze na rimwe batekereza ibyo kwitandukanya n'amadini yarariho ariko abayobozi b'idini bashaka kugira icyo bamenya ku mucyo ku buryo ababaga bawuzanye bahindukiriraga abafite inyota yo kumenya ukuri ubutumwa bukavugwa ntibabwiteho noneho uzanye ubutumwa muri icyo gihe agahindukira babandi bafite inyota yo kugeza uteye yo kubwumva no muri iki gihe so wabwira abatumva umuntu umwe yatubwiye ati mbese umuntu usinziriye n'uwisinzirije wowe akangura agakanguka n'ubuye usinziriye uwisinzirije bari kugeza ute ari kumva kanga ukwiye gukangurwa n'uwagenze ute arakomeza ati abavuga ko bagera ikirenge mu cy'abagorozi nitondera aya magambo abavuga ko bagera ikirenge mu cy'abagorozi buzuye umwuka ngo wari ubarimo ni mbarwa mu bantu bo muri iki gihe ni benshi ni bake reka twakora iki ni bake abavuga ko bagera ikirenge mu cy'abagorozi bumva bahatiwe kureka amatorero yabo bakundaga kugira ngo babone uko bigisha mu mudendezo ukuri kuzuye ku ijambo ry'Imana turi kujyana kasubire muri aya magambo nyatangira abantu bake cyane nibo bumva ijwi ry'Imana abavuga ko bagera ikirenge mu cy'abagorozi buzuye umwuka nk'uwari warimo nimbarwa mu bantu bo muri iki gihe abantu bake cyane nibo bumva ijwi ry'Imana harwo ari benshi kandi bakaba biteguye kwakira ukuri aho kwaturuka hasi hose abo bantu ni bake biteguye kukwakira abagera ikirenge mu cy'abagorozi bumva bahatiwe kureka ukuri bumva bahatiwe kureka amatorero yabo bakundaga kugira ngo babone uko bigisha mu mudendezo kuri kuzuye ku ijambo ry'Imana haba ubwo akenshi abashaka ukuri
bumva bahatwa niyo nyigisho ngo bareke amatorero y'ababyeyi babo kugira ngo bakurikize imyizerere yabo mishya. Se turi kujyana bakareka amatorero y'ababyeyi babo kugira ngo bakurikize imyizerere igenzi ite mishya. Narasomeye mu Rwanda rwa Yohana nubwo ntasomye nkavuga mu mutwe igice cya 4 ngo bakundwa ntimwizere iki imyuka yose ko yavuye kuki ahubwo mugerageze imyuka yose murebe ko yavuye he ku Mana. Iki cy'umuntu agomba gukora aya magambo tuyahindura aha kugira hano amagambo keya nasomye rero amagambo bitabo byinshi ngira ndibyanjye menya nabibagiwe. Nasomye amagambo aboneka mu gatabo k'uburezi ku rupapuro rwa 35 ahavuga ngo Imana ikeneye abagabo n'abagore bavuga icyaha mu ki bafite ako gatabo sinzi amagambo ngo tuyasome rwose ariko mbanze nsome aya ngaya ari hano ku rupapuro rw'umugabane wa mbere imigani ya Kirisito urupapuro rwa 30 haravuga ngo abayobozi bakomeye muri iki gihe bashimira cyane abaribye imbuto z'ukuri mu myaka amagana ishize. Nyamara se muri iki gihe hariho benshi badindiza uko kuri bakanga ko gukura ngo gusagambe. Hari benshi badindiza iki bakanga ko gukura ngo kugenze gute ngo gusagambe kandi niko bimeze kuko byari biri mu biho bya kera. Ubutumwa bw'ukuri bukwiranye n'iki gihe tugezemo tibuboneka mu nzego nkuru z'idini. Se tukujyana ahubwo bwamamazwa n'abagabo n'abagore baciye bugufi batize cyane ariko bakaba bizera ijambo ry'Imana. Batize cyane ariko bakaba bizera iki ijambo ry'Imana. Ntacyo Uwiteka yasize atatubwiye kandi nta nicyo tuzireguza. Aha hari amagambo avuga ngo muri iki gihe ikisi ikeneye cyane kurusha ibindi ni abagabo nyabagabo, abagabo badashobora kugurwa cyangwa ngo bagurishwe, abagabo b'abanyakuri n'indahemuka imbere mu bugingo bwabo, abagabo badatinya kuvuga icyaha mu izina ryacyo, abagabo bafite umutima nama udateshuka ku nshingano bahawe kuko urushinge rwa dira rugenza, abagabo bahagararira ukuri n'ubwo ijuru ryabo. Ngabo abantu bagenze bate bakenewe. Dusomye mu Bafilipine igice ngani bari cya 3 no tubwira ngo ukuri dusohoyemo ariko tugenda duteye tugendera Imana dufashe kuri aya mara iduhe kumera nka Yohana, iduhe gukora umurimo wa Yohana muri iki gihe tugezemo. Uwo tutabyishoboza rero Imana ibidushoboze kandi biduhe kwisi dutegurira hazaza haraho mwisi cyangwa se mwijuru tuzaheshwa nuko twifashe. Burya mwisi tunyuramo rimwe gusa n'amahirwe yakabirabamo. Mwisi ntakidafite iherezo kandi kigiye ntikigaruka. Umuye mu busarari ndahumeka nyuma atabugarutsemo. Mwisi ntakidafite iherezo kandi kigiye ntikigaruka. Uvuye mu busarari ndahumeka nyuma atabugarutsemo. Niburi nkumi jya wirinde ikintu cyose cyatumurira y'ubukumi, kuko ayo marira adahoza iminsi yose yo kubaho kuwayarize. Akanya gato gusa k'uburangare gakamya icyizere cy'ubuzima. Niburi nkumi jya wirinde ikintu cyose cyatumurira y'ubukumi, kuko ayo marira adahoza iminsi yose yo kubaho kuwayarize. Akanya gato gusa k'uburangare gakamya icyizere cy'ubuzima. Mana turagusaba imbaraga, twebwe ubwacu ntacyo dushoboye,
imyaka turimo ifatanije n'isi byazaduhindura iby'amazi. tugusabye ubufasha twizeye ko mu izina rya Yesu tuzatsinda. tugusabye ubufasha twizeye ko mu izina rya Yesu tuzatsinda.